ngo nuko gihaza umutipe witwa gihaza ngo ari kubacungira harate kayo mujama ari kimana mwakurikiye we iki wanzi biguzi wanzi feza wanzi zahabu uramusezera yasubiye mu igare rye n'abagaragube none nanjye mureke yahaza aravuga ati nje ndi umujama yahaza aragahaguruka n'ubujama bwe ngo hari abantu bagucunga bakakurebera muri humye urumva Elisa amaze guhanura urumva nyine yaragusenga ari kwihanyagura ati wite kugikore hari igihe usengera umuntu ugakoresha n'imbaraga z'umurengero ukavuga utuwite nkundi rugikore sinamamare izina rye ryamamare Elisa nawe niko yari ameze ati imbere y'umusirikare hari abantu bitumirijwe ku buzima bwawe bitumirizwa ku buzima bwawe baritumirijwe Yes, nibyo gacukeshika kobe kuduhita mano kuri Gone RK TV amare mana komeza kubana namwe. Njye nitwa David ndabasuje hano se mwamuhirereye mwamuri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda. Mwumve ko basuje kana mabwira ko mbakunda. Mbakunda cyane bivuye ku mutima. Ntabakunda cyane bivuye ku mutima sinagarukana n'umuntu wanyu mama Rehema, umuhanuzi w'Imana, umwana w'Imana, umukozi w'Imana, Ingabire Judith. Ndabitondetse uvugisha mikorofone ndabitondetse pe nongera si mama Eshima mama w'amahanga ubwo nivuge ngo iki ni byinshi ni byinshi Gabriel Judith ntabwo wabivuga ariko ari amazina aca tugira tuba twarahawe n'abantu atanditse mu irangamimerere atanagende ku mazina y'abantu hari ayo ufite oya ntayo mfite nyine nka gutya ujya nko gusenga bakahita bakwita nk'akazina amazina yo gusenga rero banyise abantu banyitaga bitagatifu si ubwo nagiraga ngiye bisazi by'ibitagatifu bikijijwe bitagatifu sibaha tuvuge bitagatifu ra reka dukomeze mama Rehema mumeze muti turamuru turashima imana turakwakiye kuri Gone RK TV murakoze cyane murakoze cyane derukana duruko twigisha ijambo intego y'ijambo ryavugaga ngo twihanurire nge narihanuriye narihanuriye yaciye mose biri kugenda imana iri gukora da imana ishimwe ibintu byo gusenga birakora birakora narihanuriye umeze ute nda mahoro we dawe wambaye neza nk'ababyeyi murakoze cyane igitenge ngo nibyo bintu biranga ababyeyi b'abanyafurika nijya ngo umuntu yambaye igitenge bigaragaza ko ari umubyeyi yagiteze freshi wambaye neza muri rusange nakoze ndashaka ngo menye ikintu ni ikihe kintu kigutwara umwanya ikintu kintwara umwanya mbese nk'ahantu ugiye kujya si ikintu kintwara umwanya gutega igitenge gutyo gutega igitambaro nanga se gutega igitenge nibyo bigutwara umwanya nibyo bintwara umwanya sure ntaze ngiye kuvuga ngo ikintu kintwara umwanya ni ukwisanisha neza mu maso guhitamo imyenda hari abantu bagira imyenda kujya mu garderobe agahitamo imyenda ariko bikamutwara umwanya munini avuga ati nambaro uyu narawambaye ejo bundi nambaro uyu nguyu ufite akantu katameze neza nambaro iti hano rwose ko ngiye mukwe kana kagombye kwambara gutya oya ubundi mu buzima busanzwe umuntu agira imyenda y'ubukwe ukagira imyenda y'ibirori runaka ubwo rero iyo bimeze uko aramaze kubitondeka atari ibintu bivangitiranyije ntabwo ukerezwa n'imyenda ikindi abisiga makeup bakerezwa na makeup njye sinisiga makeup sini makiyaje sinitera na pudere ese ubwo ni nk'umuhungu ntangara kuri story twaganiriye kera y'ibinyabibiri ko ntwakwita ikinyabibiri ariko wanyeka nk'abantu bajyaga bakwirukanka nk'iki gihe ko nuba bavuga ubona nyine bafite ipfunwe buriya iyo umuntu yavuze inkuru kandi azi ko atari ukuri atarayihagazeho iteka ryose agendana ikimwaro niyo muhuye ubona mbese ntagakwisanzuraho
kandi ubona abantu ikintu bita gusaba imbabazi birabagora ahuko arimira akabaho muri uwo mugozi wo kutisanzura akumva nibwo atuje ariko buriya n'ubundi nta tuza abafite no kwihesha amahoro je ku mama ne twonge kugakira kuri Gonaike TV n'ibyagaco kesho kuba twonge kugira no kuri Gonaike TV abantu bagiye banyandikira ibintu byinshi ariko hari abantu bagiye batuvugisha nabagiye bakuvugisha muri rusange ivuga butumwa wabonye baryakiriye gute urebye ivuga butumwa abakwiye kuryakira baryakiriye neza icyo nzi cyo nuko abantu batakira ibintu kimwe ariko abakwiye kuryakira baryakiriye neza muri rusange abantu ukurikije n'abantu bibazo bagiye bakubwira muri rusange ubona abantu bameze gute muri iyi minsi abantu bafite inyota y'ijambo ry'Imana kuruta ibindi byose dushobora kubaha yego kuko ijambo ry'Imana niryo rifite umuti kuruta ibindi byose waha abantu abantu bafite ibikomere hari ibikomere abantu bagiriye mu rusengero hari ibikomere bagiriye mu muryango hari ibikomere bagiriye ku nshuti rero nabonye ikintu abantu bakeneye ni ijambo ry'Imana kuruta ibindi byose kuko abantu bafite ibikomere by'ubuhanuzi abantu bafite ibikomere batewe n'amasezerano y'ubuhanuzi nubwo ngo kubera abantu bafite ibyo bikomere abantu bakeneye ko tubaha ijambo cyane kuruta guhanurirwa bisa abantu muri iyi minsi bafite ibikomere bidasanzwe kandi tugomba koma turi nk'abakozi b'Imana cyangwa bavuga butumwa yego kuko ngo abantu bafite inyota kandi iyo umuntu agize inyota umurinda kugira isari buri iyo umuntu yagize isari aba ari kugera ku rwego rwo gupfa rero birasaba kuko duha abantu ijambo inyota igashira bikageraho naho isari ishira buri iyo ubundi inyota ntago ipfa kwica uwo mwanya ariko isari iyo byarenze ya myota bikitwa isari umuntu yageze ku rwego rw'isari ashobora gupfa niho bamwe kera bumva abantu bavuga ngo yishwe n'umudari rero nasanze abantu no mu buryo bwo gusenga no mu buryo bwo kubana n'Imana no mu buryo bwo kuba mu bintu by'amasengesho abantu biri kurenga inzara noneho biri gufata isari rero icyo nazanye muri ino minsi n'icyo ndi kubwira abantu muri ino minsi nuko ikimana nshyize ku mutima ari uko nzana umuti w'ijambo ry'Imana awomora bya bikomore ikindi umara abantu isari kugira ngo batagera ku rwego rwo gupfa bivuze ngo dukeneye amagambo yo guhumuriza abantu ntabwo dukeneye amagambo yo gukura abantu imitima ni ukuvuga ngo buriya hari igihe biza ari n'ibyo kubwira abantu wenda mugaruke mugarukira aho mugeze ariko kubera kuko turi mu gihe cyo kuganiriza abantu ku mpamvu y'ibikomere nanga se turi kubwira abantu mwitware gutya iyo umuntu atitwaye gutya agumya gukomereka turi mu gihe cyo gushira abantu mu nzira tukabereka ko Imana ari inyembabazi tukabereka ko Yesu ateza amaboko tukabereka kuko icyo yanga ni icyaha ariko umuntu we ahora mukunda umuntu we ahora mukunda mama rehema ibyo bintu kubivuga muri iyi minsi ubuhanuzi turi kugenda twumva nk'ubu ugasanga bafashe nk'akantu bakavuga ati ngo muri Protegare havutse umuntu n'uyu ati uwo muntu ngo yavutse ngo afatanye ngo ibiganza ngo babumbe ibiganza ngo basangamo ngo agapapuro kanditseho ngo Yesu aragarutse noneho ngo ako gapapuro ngo gaheze abantu icyenda noneho utakabaheze abantu icyenda ngo urarwara indwara ngo urarwara igisebe kizemo na kanseri ntukire ugasanga iyo mesaje abantu bo barayamamaje bakuvuga ati badatinya izo kanseri wowe ibyo bintu byumvaho gute ibi bintu ubundi ikoranabuhanga ni ryiza ariko n'ubundi ni ribi ni ukuvuga ngo ikoranabuhanga riheza abantu murungabangabo yego nk'ibyo bintu niba wowe wizeye usenga Imana ndumva ibyo bintu bitakukanga njye ntago iyo mesaje wanyoherereza ngo nyihe undi muntu nyine urikubona ngo umuntu ngo muri Protegare ngo havutse umwana ngo avuka afatanye ibiganza ngo avutse afatanye ibiganza ngo barangije ngo abaganga ngo mu buhanga n'ubushobozi bafite ngo barabibumbura babibumbuye ngo basangamo agapapuro ngo kanditseho ngo Yesu aragarutse ukandi ngo iyo mesaje ngo utegetswe kweza abantu icyenda mu minota icumi ngo nutabikora ngo urarwara igisebe ngo uhite urwara kanseri ngo kandi ngo uzanapfe ngo umwana nka kimwe akuvuka ngo yahise yipfira
no kuvuga ngo rero niba yaramaze kuvuka gahita apfa bivuga ngo nubundi ibye ntacyo bivuze kenzi yaba yaragumyeho ubwo akitangira iyo message ku bantu urumba nanga iyo message abantu bakayitambutsa umwana kiriwe nuko ngo buriya nta muntu uzicwa n'icyaha kitari iki umuntu wese azarimburwa n'icyaha cye iyo message utayitanze ntacyo wabo cyangwa ukavuga ati ngimanike gukora ibitangaza birindwi akagwanga ijambo ngo gyoheza abantu ngo munane ngimane itugo gukora ibitangaza birindwa ko kanya nukuvuga ngo nakubwiye ngo iterambere ni ryiza ariko nubundi hari ahantu ribari bi nukuvuga ngo ibyo ibintu byose bijya muri social media ntagaruba ariko ari ukuri abantu bakeneye views abantu bakeneye kwishimisha n'abantu bakeneye kwishimishiriza ku bandi bantu rero ntago ibyo bintu byose tubona biba ari ukuri iriya message utayihaye umuntu imana yavuze ngo ndaguha umugishira wuguha imana yavuze ngo ndakurinda iranakurinda nushakira message ntuyiho umuntu kubera kuko ntago iriya message y'umuntu ari yikemura ibyo ufite aho ko imana iri mu ijuru n'ikemura ibyo ufite ubundi bintu ubutabazi bw'umuntu buva mu gukiranuka wenda reka tunabwiye nabo bantu badukurikiye niba ushaka gutambutsa ijambo ry'imana tubwira ati nutuzana iterabwoba ngo uvuge ngo turarwara kanseri ngo nitudatanga ubwo butumwa n'ubundi turabikora dutinya kanseri ntabwo turabikora tukuvuga ngo turikwamamaza ubutumwa ahubwo tubwira ubutumwa tubutambutse neza uvuga ati niba ukunda mugenzi wawe musangize ubu butumwa imana yacu ntabwo ari inyamuvurungano aho ni umuvurungano ndibuka muri bibiri yego habaye ikintu abantu benshi nibwo batangiye kujya bambara inkweto ariko nabwo nk'abantu bakuru barazanga barangije bavuga kuko ngo muri bibiri ngo abantu bose ngo baraza ngo bodaboda hanze ngo kubera kuko ngo umuntu ngo ufite bodaboda mu nzu ngo arahura n'akaga ngo ntago arabona Yesu urumva abantu bamwe barakuka abantu biriwe bararamye mu kirere abandi birirwa n'ibyirora abandi birirwa amazi bayateretse mu mabase ngo barinde ngo kureba ngo Yesu ngo uko araza urumva ni ukuvuga ngo rero buriya byanga byakunda hari abantu babaho mu buryo bwo kuyaza abantu ariko abo bantu n'ubundi bayaza wowe udakomeye bayaza wowe utari ku mana ariko nk'umuntu uri ku mana ntabwo ibyo bintu byageze bimuyaza none se ntitugeze uyu munsi tucyambara bodaboda kandi batubwiye ngo tuziranze hanze ngo nizikuzimu none se ko uyu munsi tukizambara erega buriya David ubundi Yesu afite ukuntu azira umuntu ku giti cye yego buriya Yesu yakuzira ku giti cyawe simubone kandi uko yakuzira ntago ariko yanzira ibi bintu abantu tujye tubisobanukirwa hari n'ibintu abantu bumva nk'umuntu akajya hariya kuri social media akishararanga ngo mu kwezi kwa gatatu ngo musenge mu kwezi kwa gatatu ngo amaraso amenetse ari menshi ngo mu kwezi kwa gatatu ngo abantu bapfuye ari benshi ngo mu yewe ngo igihugu kigiye kuboroga ngo mu kwezi kwa gatatu urumva ugasanga noneho abantu bumvishye nk'ibyo bintu mu kwezi kwa gatatu bose bakanuye amaso bakanuye amaso bajya kwiruturuva kwa gatatu kugeze bya bintu ntabibaye uriya muntu afite intambara we ku giti cye ariko ntabwo yashatse gusobanukirwa intambara yo ku giti cye yaratewe ni ukuvuga David umuntu agira intambara ku giti cye ukagira intambara ukaba mu ntambara abantu nitumara gusobanukirwa intambara twubwacu dufite ku giti cyacyo nibwo tuzamenya ibyo dukwiye gutanga mu bantu umuntu wese ku giti cye afite intambara umuntu wese ku giti cye imana yamusura urumva umuntu wese ku giti cye yabona ibimuriza umuntu wese ku giti cye imvura iguye buriya uzarebe nk'abantu batuye hafi y'imisozi iyo imvura iguye na wa wundi uvuga ngo yasijije neza byanga byakundagira ubwoba bafite ubwo ati imvura iragwirira amazi cyane kuko icya mbere mbese abo bantu imvura nibasenyera mu by'ukuri reba nawe abantu ugiye kugaburira bagiye kujya ku mutwe wawe abantu bazaza gucumbika we bazaba bangana gute bitewe n'imvura ni ukuvuga ngo muri ino minsi abantu bameze nka Yona ngo Yona ngo Imana namubwiye ngo najye kuburira Nineve ngo agiye kubaburira ngo none ngo birangije ngo agenda we ari kuvuga ngo Imana ibice ngo ibamare ngo ibakureho ngo ibahe agenda afite umutima mubi n'abantu dutambutse ubuhanuzi ariko tukabutambutsa dufite imitima mibi noneho ubundi tukayitambutsa dufite ibintu twirirwa twumva mu matwi yacu by'ibihuha noneho bigatuma tubitambutsa dukanuye iki amaso
iyo nanawe ngo yagiye ngo umujinya wamwice ati ibice ibarimbure ibakubita hasi ntibabarabarire ngo birangije ngo yona ngo avuyeyo ngo ajya ahantu ari ku gasozi ngo arahitegera ngo arebe ukuntu ngo Imana iraharimbura ngo yona ngabonye Imana itaharimbuye ngo biramubabaza ngo biramubabaza ngo Imana ibonye igizuba rigiye kumwicira kuri ako gasozi ngo irimugirire impuhwe imumereza uruyuzi ngo uruyuzi rumeze ngo yona yumva ko agiye mu gicucu ariko ajya mu gicucu agifite cya gitima kibi kuba Imana imumereje uruyuzi ntacyo byamwigishije kuba Imana imurengeye ntacyo byamwigishije niyo mpamvu usanga abantu ibyo Imana ikora kuba mu kwa gatatu ntacyabaye wahavuze ntacyo byakwigishije ushobora kuba wagenderewe n'Imana ariko wabuze ubwenge uko ibintu wabivuze nabi iyo na rero nawe ibintu yabivuze nabi ariko ari yavuganye n'iki n'Imana ubundi kuvuga ibintu ni kimwe ariko no kubivuga nabi ni kimwe ati mwumve ukwezi kwa gatatu reka tuvuga ameza ari imbere yacu ati mwumve ku kwezi kwa gatandatu hazatambuka umuntu wasenze hazatambuka umugabo asiba ubundi urumva iyo na rero nawe si uko atari yavuganye n'Imana ahubwo ubugome yona yari afite mu mutima we n'umujinya yabivuganye niwo watumye Imana bariya abantu bagirira ibambe muzi ko hari ibintu biba birashobora no kuba muzi iyo nzara ishobora no kuba Imana yakubwita igihe uvuge ko ari inzara ariko kubera ibintu wongeyeho Imana ikavuga iti kubera kuko wagiye nabi reka aba bantu bagira impuhwe mbaha ibiryo kubera kuko ibi bintu wabivuze nabi reka aba bantu mbarinde uku kwezi bakumara icyo gikuba kidacitse iyo na rero nawe yari yavuganye n'Imana ariko atwara ibintu nabi ngo birangije ngo Imana iravuga iti ubwo atemejwe n'uruyuzi mejeje kanshiremo inanda Imana ikubisemo inanda inanda irarukengeze ngo yo n'uruyuzi abona rurarabye ngo rurabye yo narababara arababara ngo birangije ngo Imana iramubaza ngo none kubabajwe n'uruyuzi nimereje ntaguha igicucu kuki utari ufite umubabaro w'abantu banjye mbese njye niba utari ufite umubabaro urumva njye nta mubabaro nari mfite w'abantu banjye ni ukuvuga ngo tuvugana n'Imana Imana ikadutuma ariko ntitugire umubabaro yego niba Imana inagutumye ko izo ntambara ziriho ko abantu bagiye gupfa ongera ugire umubabaro wibuke jenoside yakozwe turi kubuka ku nshuro ya 30 vuga utari kubona jenoside yadusigiye iki usibye ibikomere gusa usibye impfubyi ziri ahantu usibye abantu basigaranye ubumuga uwiteka renge ry'igihugu cyacu birashoboka ko wakora ibindi bintu ariko kirisitu bitongeye gusa n'uku nguku Imana ikabona ko nawe wagize iki umubabaro Imana ivugana natwe twembweho kubera ibigeragezo dufite kubera ibihe turimo n'umutima mwitwisanganiye wenda ugasanga umuntu Imana iramugendereye ariko kubera kuko yibera mu nzitura akavuga ati n'ubundi nibica shayi bamare n'ubundi abana babo nibo bagize abayobozi we bici bamare n'ubundi nibo abana babo bagize abaministri nibo babaye ibiki noneho kubera kuko afite umwenda umubyara we yize iyo ngiye butare uyu munsi amaze imyaka 8 diploma irambitse ariko arabona umwana w'umuntu runaka yagiye mu buyobozi akavuga ibintu Imana itavuganye nawe agatwara ibintu muri santinade mureke banuzi dutwara ibintu neza vuga ibintu ko Imana yabikubwiye kuri kuko nuvuga ibintu ko Imana itabikubwiye uzaba uri kwikururira umuvumo yego marehe urumva ibi bintu nange namvuga nshaka kubikubwira ngo tubivugeho numva abantu badukurikiye kuri Gona Rake TV nibwo navuga kuri iki kintu uburyo abahanuzi basigaye baza bakadukura imitima none ugasanga akantu katambutse ku ma Facebook katambutse ku ma social media ugasanga katambutse ku ma WhatsApp usanga video yaramamaye ariko wajya kure ugasanga ni ibintu by'iterabwoba bihari mwabantu mwe mureke mbabwire ntibagutire ubwoba n'Imana yari kwemeje kukurinda n'ubundi zakurinda yego niba Imana Yesu avuze ngo n'ingaruka nzatwara abanjye nawe n'uburu wa Yesu n'ubundi uzajyana nawe nukuri icyangombwa hari igisabwa gukurikizwa ni ukwemera amahame ya Kristo yose ibyo agenderaho yemeza umuntu we bivuze ngo ni ukwemera kuva mu byaha bivuze ngo ni ukwiyeza bivuze ni ukumukurikira nk'umwami n'umukiza n'ibindi byinshi yego uwakomeje ku kintu cy'inzara abantu muri iyi minsi bari guhura nabo mama Rehema muri iyi minsi ni kwakira message nyinshi ngiye ni kwakira message mama Rehema ni kwakira message zimeze gutya ukumva warambwiye ngo David
niba uzi ko inzara iryana nanjye nkorera ndemera akahita naguhezana nimero ya mobile money dufi iki kintu ndakigusubiza buriya tujye tugira ubwenge tunabe maso urumva ijambo turaganiraho rirahita riguha igisubizo n'umurongo kwe kugenderamo kuri ibi bintu ariko kangusubizo agace gatoya nanye nahita mvuga ko none nanjye nabitekereje David kankubwire niba uyu munsi umuntu abonye uri shosho uri hano ku mihanda muri shosho mede akumva kuko David aje gukemura ibibazo bye byose uwo muntu baramubeshe ikindi dufite abantu babona abantu muri social media bakumva hari ko abantu bari kuri social media bose ari abakiri aho hantu abantu baribesha uyu munsi nibintu ukora David ibintu ukora nibyo gutunga umuryango wawe ariko ntabwo uragera kuri level yo gutunga abandi bantu iki kintu abantu bacyumve ntabwo uragera kuri level yo gutunga abandi bantu kuko nawe ntabwo uritunga wowe ubwawe icyo kintu abantu bagisobanukirwe kuko ubona hano rero ntago bivuze ngo David ubwo yakize ngo umuntu ngo umwana yabuze Menerivari ni David ngo umuntu mbese abantu barigira abantu babanyabibazo gusa urumva nago rero nawe ibibazo byawe ntago birashira ahubwo abantu abanyarwanda ikintu ngisubiremo abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bagira umuco wo gusabiriza nufite nabyemera yego ibi bintu biragusaba ko n'uje unabikora nawe ubwawe n'uje unabikora ugatabariza umuntu tabariza umuntu wageze kuri tere tabariza umuntu wamenya amakuru ye umuntu kandi ejo n'umuteguza ngo uragiwe ashobora gushaka undi muntu ufite inzu igiye kugwa akaba ari hajya kuri yanzu igiye kugwa tabariza umuntu wageze kuri teri ikindi wamenya ubuhamya bwe wamenya amateka ye wamenye ko uyu muntu koko ashonje urumva kubera kuko naba badutuburira batubwira ko message zabo zituyobereyeho wamugirira impuhwe n'amarangamutima wamara kumugirira izo mpuhwe ugasanga ibintu bigukozeho ikindi David abantu turi mu isi mbi turi mu isi humanye dufite abantu akenera ayo mafaranga ariko akayakenera atagiye no kugira ikindi kintu ayamaza wamura kuyamuha akajya kuyakoresha ibyaha wamura kuyamuha akaba abonye umwanya wo kujya mu bapfumu wamura kuyamuha akaba abonye umwanya w'ubusambanyi akigira mu byaha bye rimwe Imana yigeze kuntuma ndabirambiwe intuma ku muntu uwo muntu ngo arezengereje abantu ndabirambiwe agaragaza umubabaro w'igikomere afite agaragaza uburyo afite umubonye kuri fesi inyuma pe ukabona afite umubabaro ukabona arababaye ariko Imana imuntumaho irambwira ngo genda umubwire ngo mbese ko amafaranga akura muri aba bantu agenda akajya kuyasambanira akagenda akajya kuyanywa inzoga none ubundi bimumariye iki urumva ariko hari n'abantu bagiraga ngo bamusangayo ngo bakavuga ngo umuntu wese ngo uramukora mu ntoki ngo Imana iramuha umugisha urumva aho ngaho abantu babonye umuntu yihanye niho abantu byabatunguye baravuga se ko umuntu wazaga hano batubwira ngo umuntu uramukora mu ntoki Imana iramuha umugisha bite none uwo mugisha bite urumva umuhaye amafaranga agiye kuyasambaniramo umuhaye amafaranga agiye kuyasindamo agiye kurwana bamukomeretse none se niba agiye gusambana niba bagiye kurwana bakamukomeretsa urumva utaha atari wowe wamuhaye imbaraga zo kujya mu byaha turebe niba abantu rimwe na rimwe basaba ubwo bufasha tutaba tubahaye imbaraga zo kujya hehe mu byaha urumva ushobora nk'ukeneye ibiryo kumubwira uti rero ngewe David nta bushobozi mfite ukamubwira uti wenda buri nimugoroba ujye uraza nimugoroba tugira umugisha wo guteka ujye uraza nimugoroba urye iwanjye David umunsi wa mbere ukamutegereza ukamubura uwa kabiri ukamutegereza ukamubura uwa gatatu ukamutegereza ukamubura icyo akeneye ni amafaranga kandi ayo mafaranga ntabwo uzi ibintu agiye kuyakoresha kuko umuntu ashonje ntabwo wamubwira ngo uze urya nimugoroba ibiryo atashe ngo yange kubirya ipura y'ibiryo sigura ngahe twebwe se ko inzara yaturiye tukabura abantu batubwira ngo nimugoroba tujye kuryayo kandi tugaragara imbere y'amateraniro manini abantu bagafashwa tugahanura abantu bagafashwa nibuka muri ngege habaga iteraniro rinini nirirwaga ndi kwihiringa ariko nkava muri ngege nta muntu umbwiye ngo ngwino nimugoroba uje kurya icyo yakoze hari umupapa umwe Imana izamuha umugisha niwe wigeze kujya nyitangira ipaki y'amandazi
wa mpapa wa hanu hosuri uye mili ipapichi ya mandazi mama rehema imani guhumuji newe jaze kujami ipapichi ya mandazi Davi buri mwusi ya hii magaburi kuwaga tatu akaiza na turi muruse tujye mu rusesi manza urumva yayizanaga tujye mu rusesi manza tujye gusenga amandazo ko akayitese buri irindazi iryo ningere we ntindirye ntuzanyibazeho nari ya mandazi ndayarye ubu nzakujyana mu rugano rw'amandazi baguhe oya ntabwo ningere we sindirye oya ntuzanyibaze nawe kuzatinda ku munsi ndakugaburira cyangwa se ningiye blush nuzalash ya wasasita ningenda kujyana mu rugando wabyumva neza oya ntuzanjyanemo kuko amandazi narayariye amandazi ndayarya nyanywesha amazi amandazi ndayarya kugeza ubwo numvaga amandazi ampumuraho ampumuraho nagende kumva amandazi ampumuraho natura numube kwa kundi umuntu atura umube ukumva na amandazi umva na amandazi na amazi urumva rero nukuvuga ngo abantu bajye bareka na ubwawe mu bintu giye gukora ujyuba amaso ujyugira ubwenge yego mama rehema wenda reka nkivuge kino kintu wenda abantu badukurikira hano kuri social media so ufite amafaranga menshi n'ukuri pe ntayo hayo habwo ni wa muhamagaro w'Imana tukavuga tereka tujyeyo turebe ko twagira nk'abantu nkabangaye twerekeza mu ijuru bakizwa ku bwacu n'ukuri rimwe na rimwe ngiye banyuza message ukumva umuntu ambwiye ati mukwizera mfite Nimana nakurikiye Davi akabona nyandikiye message ati Davi mwohereje nimero ya telefone iba muri mobile money nanyu ngumva umuti murango bisa ngavuga ati musunikire nkabingahe ngabisunika ariko bitewe na message nyinshi ndi kwakira numva abantu ushaka kujya njya kubasura kuri tele niba dusanze rero wenda n'umuntu ababaye cyane mbwira icyo mumarira n'abantu badukurikiye nabo bagira icyo bamumarira gahunda ni ugukorera ibintu kuri tele ariko ni gute ntago nakwereza nimero yo ubundi se ni gute umuntu niba ari serie wa nimero ye ya momo ngo shiraho none se mu nshingano zawe arimo wenda baba babona ko turabakozi b'Imana bya bintu bavuga ati mbere h'umukozi w'Imana wakubwiye ati jya gucumbika hariya rero hari igihe abantu bafata ibintu nabi umukozi w'Imana nawe arayoborwa ahubwo reka tubwiye abantu kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana iki kintu abantu badukurikiye banumunyandikira ngo inzarira bamereye nabi ni byiza kunyandikira kandi mwantekeje mwatekeje ubwo bushobozi naye ni gusaba Imana nkimpa amafaranga menshi yo kubafasha yami menshi yo kubafasha mwe mushonje ranye igyama ariko kusikina ababwira ndumva ngiye kuzajya njya gusura abantu kuri tele kuko ejo bundi narabikoze ndasunika kuri telefone mbona telefone yanjye isigaye ubusa kwati se bamugani ibintu bizarangira gute ariko ngiyengana n'abantu benshi mbabaza kuntu ibintu bimeze nsanga bajya kujya kuri tele ni byiza kugera kuri tele ni byiza cyane umuntu akubwiye ngo ndashonje ngiraho kuri tele umusure nibangiza kumusura mugiye n'igitekerezo wumva ubuhamya bwe nibi biri kumuba atarabigize mu ruhari cyangwa se n'abagize mu ruhari hari kiba gikeneye kurusha ibintu muri gihe hari igihe nkunshiba kugabura iryo joro rimwe ariko hari igikeneye kurusha ibintu kuko ndakugabura ijoro rimwe ejo nkureke none n'iryo rya joro rimwe nirirangira ejo uzakora iki impamvu ugomba kujya kuri tere urabona nk'uriya mwana twazanye ni umusore uriya mwana afashe message ati David ndashonjeza na bibiri umuhaye bibiri urabimuhaye aragiye arabiriye ejo n'umuntu arashaka undi muntu yandikira ariko nujya kuri tele ugahura nawe ushobora no kuba dufite umuntu ukeneye guha umwana akazi ushobora gukoropiwe ushobora kugira ibintu akoriwe akagira ute akajya mu kazi giye kuri tele nujya kuri tele ugasanga umuntu afite imbaraga niba ari n'ikiyede tukimushakira yego niba ari no kunyonga tumenye ngo aba bantu badukurikiranye baguzi garagiye mu muhanda mfite umwana tubana hariya mu rugo mu minsi yashize nabonaga yirirwa mu rugo cyane aryamye mu rugo kandi ni ngombwa akarya saa sita na nimugoroba ni umusore ufite imbaraga nta bumuga afite si umugore wenda ngo baramubazi agira ikibazo cya sazeriyeni ni siki mbona afite ikibazo gikomeye rimwe ndamwicaza ndamubwira uzi umwanzuro ngiye kugufatira ndamubwira uzi umwanzuro ngiye kugufatira Davi
nakoze ikiyedi wacu bari gukoresha abakozi mba nyiragikarayi yego nuba umudugudu akarwasa no kuzema ikiyede umva nkora kubigega byakarwasa mba nyiragikarayi iwacu bakoresha abakozi urumva rero ndamwitegereza ndavuga uyu mwana akeneye kuganizwa umusore ko afite imbaraga uyu musore ko yaterura beto uyu musore ko yashobora gupeyonda bite ndamubwira ngo ino twicare ariko nari ndi kuri teri ndamubwira ka twicare tuganire bite byawe ivirayive biragenda bimeze bite birangije arambwira ati nyine none se ko nta kazi mbona niyo mpamvu nirirwa ndyamye ndamuza nta kazi ubona ndamubwira mu bantu nzibishuti zanjye bubakisha ngiye kugushakira mikiyede ndagenda nigira kuri tere mbwira umuntu umwe nimero umuntu kiyede arambwira ati watinze umuntu wawe kiyede kirahari kirahari umuyede si bitatu baba bamukubisemo umwana bamaze kumukubitamo abarananiwe ubwo rero arangije buracyaraza mama yeshe ngikiyede kiravunye hisubirayo subirayo ugikore nudasubira ngo ugikore nanjye ndagukupira amazi n'umuriro ndagukupira amazi ngo ukupire umuriro ngo ukupire ibiryo ndore abona nakutse arongera asubirayo icyumweru kimwe yari yamaze kumenyera arambwira ati none se kucyakiyede cyashize b'inshuti n'abayede n'abafundi ujye ubabaza akazi urumva birarangiye ab'inshuti nabo amaze kuba inshuti nabo birarangije araza ambwira amafaranga amaze kugira mu minsi yari amaze gukora ambwira amafaranga amaze kugira birangiye ndamubwira nti rero kubera kuko wabuze perime katugerageza amahirwe n'ubundi kadushaka igare nitumara kubona igare uzirwanaho ujye mu muhanda birarangije ageze mu muhanda ndamubwira ntumva jya muri koperative ujye ukoteza senkiza za buri munsi nti kandi ujye uhita uyanzanira nyagutangire urumva umwana ajya muri koperative ya buri munsi yo gutanga senkiza ukwezi n'igice si 45 na bitanu none se amezi atatu si 190 akoteza senkiza za ryari za buri munsi kandi akabona na yambada agomba ko menya uko abantu bankurikirana ngomba kubabwira nti none dufatanye dufashe umuntu tumugurira igare nanga se umuntu tumukorera iki urumva ni ukuvuga ngo ariko rero nutagera kuri tere ukavuga ngo urohereza gusa kuri telefone ushobora no koherereza umuntu ufite uburyo bwo gufata hari n'abantu byanga ushobora kuba ufite ubwo bumuga pe ushobora kuba ufite ikibazo gikomeye gituma iyo mirimo utayikora tuzakumva tuzagufasha uko dushoboye ariko noneho tugiye kujya tugera kuri tere tumenye ikibazo ufite noneho ubone ubufashwa yego yes bantu badukurikiye rero niyo mesaje nanjye nashaka kubaha ariko nifashije mama Rehema kugira ngo nawe abyumve abidusobanura nawe ashobora kubyumva muri iyi minsi ngiye kujya ngira kuri tere abantu munyandikira ati dufite ikibazo cy'inzara dufite ikibazo iki n'iki cyokora ngiye kuzajya ngira kuri tere ndebe ko mumeze niba ari n'abandi bantu banshyigikira ngo tubafashe nabo banshyigikira kandi nzi ko abantu bagona ariko TV bankunda cyane siko bazajya bashyigikira muri ibyo bintu byose bakemera tukajya kuri tere tugafashigikira uwo muntu njye umuntu yamamagara ngahita nsunika nkavuga ati ariko se ibintu bizarangira gute yego mama rehe tugeze mu kanya keza ko kumva ijambo ry'imana twaganira ibintu byinshi ariko muri minota isigaye nzi neza ko abakunzi ba Gona Rek TV bakunda ijambo ry'imana yego iyo bakunda ijambo ry'imana sinatandukana no muvuga butumwa atavuze ijambo ry'imana niyo mpamvu tugiye kumva ijambo ry'imana ariko mbere kugira ngo twumve ijambo ry'imana ngo kwizera ni ukurema rwose ukarema ibitagaragara ukabigira ibigaragara bivuze ngo wowe dukurikiye dutize kwizera ukuze kwizera mu mutima wawe nurangiza kwizera wikiranure n'imana we ko nta kintu upfa n'imana nurangiza wizere mu ijambo mama Rehema agiye kutugezaho uyu mwanya rero tugiye kuwumuharira atugezeho ijambo ry'imana uko arabiyobora ntago mbizi gusa ngenda ndagaruka ijambo ry'imana risoje mama Rehema turakwakira mu ijambo ry'imana amen murakoze cyane imana ibahe umugisha bakunzi banjye nanone ni mama Rehema wagarutse nagarutse kuganira namwe ijambo ry'imana nubwo twabanjirije ku bindi bintu ariko byose ni ibitugirira umumaro ni ibidufasha mu rugendo kugira tutazimira dushimye imana rero ko yabanye natwe mu minsi duherukana kandi dushimye imana ko yabakoresheje abantu bagira ishaka ryo kudukurikirana imana ibahe umugisha kandi ibongerere imbaraga ibahe n'uburyo muzajya mubonamo amafaranga kugira ngo mudukurikirane kuko kujya kuri YouTube ni amafaranga kwandikira umuntu ni amafaranga kubwira
kubwira umuntu ko wamukunze na amafaranga ujya muri comment na like byose na amafaranga imana yo mwijuru igi bashigikira mubona uburyo bwo kugira ngo mudugumize mudushigikire imana y'amahoro ibane namwe tugiye gusenga n'imana twinjire mu ijambo ry'imana ariko intego y'ijambo tugiye kuganiraho iragira ngo ntimuyobe Nimuyobe imana ntinegurizwe izuru icyo umuntu abiba n'icyo azasarura. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imana y'amahoro itugirire neza. Ah kandi imana ibane namwe. Are dutangira ikiganiro ndashaka kubwira abantu bashobora kumpamagara simbitabe bibaho cyane ntago telefone zose nashobora kuzitaba mba mfite n'ibindi bintu nkora. Mujye mwihangana mujye mureba ikiganiro mwumve ibyo navuze mwumve ko imana yabantumyeho ariko umuntu ntazajya nitaba ye kujya abigira intambara ngo bimubaze bimugerageze ntago mwese nashobora kubitaba mbanje mbiseguraho imana ibaho umugisha ndabakunda cyane kadukomeze tunasenga imana nitumara gusenga imana twinjire mu ijambo ry'imana ubundi imana igira ijambo David ntago imana igira amagambo buriya ari umuntu agiye kuvuga ngo twumve ngamagambo y'imana imana igira ijambo nta mana y'amagambo ibaho kubera kuko ijambo ivuga ijambo rimwe gusa igahaza ibyaremwe haleluya imana ishimwe kadusenga imana data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ijambo ryawe ni rizima ijambo ryawe ni umuti ijambo ryawe riromora ijambo ryawe rirakiza ijambo ryawe rirazura twinjiye muri uyu mwanya wo kumvira ijambo rihembura imitima riruhura abarushe rizura abapfuye ribyutsa abaguye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti iri jambo abantu basobanukirwe kubana n'Imana icyo bivuze no kubana n'abantu icyo bivuze kandi Kristo tubwiye abantu ko intego y'iri jambo ivuze ngo ntimuyobe Imana ntinegurizwe izuru kuko icyo umuntu abiba ari cyazasarura la femme testai urakoze Kristo uri Imana yacu turagushimye ubwo uri muri twe ubwo uri muri iki kiganiro icyubahiro n'ikibi cyawe kandi wamamare kandi uduhe imbaraga zo kukwamamaza uturinde rwose kuyoba kubera kuko utanegurizwa izuru urakoze ngaho hamwe n'abagiye kumva iki kiganiro ubwiza bwe butumurikire mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana bakunzi banjye tugiye kuvuga ku ijambo rya nyiri ijambo yego ijambo ryatubyaye amen ijambo ryatumye tubaho amen amen tugiye kuganira ku ijambo riri hano mu gitabo cy'abami gitabo cy'abami ba kabiri iri jambo maze iminsi nditekerezaho yego naryuze iki gitabo cy'abami ba kabiri nicyo tugiye kuganira aho nshuti zanjye ijambo maze iminsi nditekerezaho ndyuza numva nshaka kuriganiriza abantu David kuko ndi kubona ahantu turi kujya ntago ari heza niyo mpamvu maze iminsi nuza iby'iri jambo ndavuga ngo iri jambo nzaribwira abakunzi banjye kugira ngo bamenye aho bakwiye kujya amen nkuru tugiye gusoma ni inkuru z'umugabo witwa Gehazi na sebuja Elisa uyu mugabo yari yarabanye n'umuntu uvugana n'Imana ariko hari amakuru atamenye kadusome mu izina rya Yesu Gehazi abesha arabemba Gehazi arabeshe arabemba ariko Gehazi umugaragu wa Elisa umuntu w'Imana aribwira ati ko databuja yagiriye n'amani uwo musirikare ubuntu ntiyakire ituro nyamunutse yamutuye ndahiye Uwiteka Imana nzima ndiruka mufate ngire icyo mwiyakira nuko Gehazi akurikira Namani Namani abonye umukurikiye yiruka ava mu igare rye aramusanganira aramubaza ati ni amahoro nawe ati ni amahoro databuja arantumye ngo
aka kanya haje abahungu babiri babana babahanuzi baturutse mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu ngo arakwinginze umuhere italanto y'ifeza ni nyambaro yo gukuranwa ibiri nuko Namani aramubwira ati emera ujyane italanto enye ebyiri niko ebyiri mu isaho ebyiri hamwe n'ibya mbaro yo gukuranwa ibiri abikorera abagaragu be bagira barayikorera bajya imbere ya Gehazi babigejeje ku musozi w'iwabo arabibaka abishira mu nzu arabasezera baragenda hanyuma araza ahagarara imbere ya shebuja Elisa aramubaza ati urasuka he Gehazi undi ara ati umugaragu wawe ntaho nagiye amen iri ni ijambo ry'Imana dusomye riri mu bami ba kabiri ni inkuru z'umugaragu na sebuja Gehazi na Elisa amen iri jambo rero nakubwiye ngo ijambo tugiye kuganiraho riraguhuza n'ibibazo wahoze umbaza noneho ya ntego turayisanga mu gitabo Abagalatiya mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya gatatu umurongo wa karindwi ya ntego haragira hati ntimuyobe Imana ntinegurizwa izuru kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura ubibira umubiri we muri wo mubiri azasarura kubora ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasarura ubugingo buhoraho amen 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 haleluya amen imana itugirire neza izi ni inkuru z'umugabo witwa Gehazi na sebuja witwa Elisa umugabo yabanaga na Elisa ariko uyu mugabo nubwo yabanaga na Elisa yari yaraguye inda kuruta ubwenge ngo uyu mugabo birangije ngo noneho ngo umuja ngo yageze kuri uyu mugabo w'umusirikare ngo asanga ngo uyu musirikare ngo afite uburwayi bwanze gukira ngo asanze ubu burwayi bwaranze gukira ngo umuja yegeranye abuja ngo aramubwira atari ko k'iwacu hari umuhanuzi kuwo muhanuzi umuntu wese umugeze imbere hari ikintu Imana ikora none databuja ntiyajya kureba uwo muhanuzi ahari ngo noneho ngo birangije ngo umugabo nawe abyumva vuba ngo maze kubyumva vuba ngo arahaguruka ajya kureba umuhanuzi witwa Elisa ngo ageze kwa Elisa ngo asanga na Gehazi arahari inkurikizi zari zihari iteka ryose ugendana n'inkurikizi isha ntikuva inyuma Gehazi nawe ngo ntabwo yibeshaga ngo ave kuri Elisa cyari kidashoboka yamugendaga impande akamubwira ati databuja ndakubaha databuja aho uzajya niho nzajya databuja ndi umugaragu mwiza ngo Elisa ariko buriya Elisa hari amakuru yaraza ngo rimwe ngo maze Gehazi ngo arahagarara yitegereza umusirikare uje kwa sebuja ngo abona ni umuntu ukomeye ngo abona ni umuntu ukaza arebeye inyuma aravuga ati n'inyuma nubwo urwaye ariko sa neza nubwo ufite ibibazo ariko uri umukire ngo birangije ngo Gehazi basengera uwo basengera Gehazi nawe irari riri kwituga ngo irari rikituga ngo bamaze kumusengera ngo abona Namani ngo arakize aravuga ati oke njye Imana iri muri databuja ndayizera ni ukuvuga ngo dufite abantu bitwa ba Gehazi bizera Imana iri muri twe bakumva banaturiraho kubera Imana iri muri twe ariko badafite gukora no guhinduka Gehazi ntiyari ashoboye gukora
Gihazi ntiyarashoboye guhinduka. Gihazi yarashoboye kureberera gusa indorerezi. Dufite abantu b'indorerezi barebera gusa, barindira iby'Imana dukoresha ariko ari indorerezi. Dufite abantu birirwa bacunga. David yakoze ibiganiro bingahe none ubu byagenze bita indorerezi. Gihazi nawe yari indorerezi. Mani shim. Amen. Ngo birangije ngo Gihazi ngabonye ngo umugabo maze gukira ngabayegerisa ati none kari wowe muhanuzi. Kwari wowe muhanuzi. Ndashaka kugira ngo hari igihe cyituro, hari igihe cyo kwakira ituro, hari igihe kitari cyo kwakira ituro. Amen. Ibi ngiba abantu babimenye. Hari igihe cyo kwakira ituro, hari igihe kitari cyo kwakira ituro. Iminsi yose niba wakira ituro waraguye. Haga imisi yose bashyira ibitambo ngo nuko umuhanuzi arisa kuko ari mu mwuka aravuga ati reka reka hama nubwo ukize uyu munsi si uwo kwakira ituro yego uyu munsi ntabwo ari uwo kwakira ibitambo avuga ati hari igihe cyo kwakira ibitambo n'igihe kitari cyo kwakira ibitambo atuma ahubwire ibyo biguzi wazanye n'izo taranto n'iyo myenda byose byo gukura byijanire ngo nuko Gihazi umutipe witwa Gihazi ngo ari kubacungira hari ati kayo mujama ariko Imana mwakurikiye we iki wanze ibiguzi wanze ifeza wanze izahabu uramusezera yasubiye mu igare rye n'abagaragube none nanjye mureke Gihazi aravuga ati nje ndi umujama yahazaraga ahaguruka n'ubujama bwe ngo acunga Elisa hari abantu bajya bagucunga sha hari abantu bagucunga bakakurebera muri humye urumva Elisa yamaze guhanura urumva nyine yaraye gusenga ariko yanyagura ati wite ku gikore hari igihe usengera umuntu ugakoresha n'imbaraga z'umurengero ukavuga uti wite nkundi rugikore sinamamara izina rye ryamamare Elisa nawe niko yari ameze ati mbere y'umusirikare mbere y'umunyamahanga mbere y'umuntu utarakebwe avuga ati yewe wite reka nemere nkoreshe n'imbaraga z'umurengero burani igikomarese kukinywa kugira akoreshe imbaraga z'umurengero uzi ko umuntu aguhamagara ugiye kurya ukabanza wamutega amatwi ugasanga ibiryo byahorombye ku meza wahoze uri kumusengera izo se simbaraga z'umurengera ibiryo ataguhahiye ibiryo wihahiye ibiryo waciriye inshuro ariko uretse kubirya uti wenda Imana yanjye yamamare wenda Imana igaragare igaragare ngo Gihazi ngamucunga muri humye yego ngo Gihazi amucunze muri humye ngahita aca ngo Gihazi ariruka avana mimigaryo Gihazi ariruka ngo Gihazi akiruka ngo nuko ngo n'umusirikare ngo ari mwigare ngo agiye kwitegereza abone inyuma ye hari ikigabo cyaje kiri kwiruka kitwa Gihazi ati nyamara iki kigabo nahoranye nacyo ari kumuhanuzi birashoboka ko sebuja kintumyeho uzi ko hari n'abantu bitumirizwa data buja atabagutumyeho yego hari abantu bitumirijwe ku buzima bwawe bitumirizwa ku buzima bwawe barahari baritumirijwe wasuze ngo ntibitumirijwe baritumirijwe ngo birangije ngo aracebuka avuga ati rero uyu namubonye kwa sebuja hari abantu bitumirizwa bakavuga ngo kuko uyu muntu namubonanye na mama Rehema nshobora kumukorera ibi kuko uyu muntu namubonanye na mama Rehema kamwize hari abantu bitumirizwa ugasanga umuntu akavuga ati kuko mama Rehema namubonye kwa David mwuka wera hari ikintu anyemeje gukora reka iki kintu kinyuze kuri David David nyine kuko nyine yitumirijwe akajya kugurira umuceri we akagurira super umugabo umugore we akamwambika agasana neza ariko umva mbese nakoza sarurira muki mu mufuka we bikuvuga ngo wowe wakoze nyenda sarura umugisha wanjye awusize mu mufuka namwe mwabanyamakuru baruma muri ibintu byokamana Imana izabarasa izabica urupfu rubi mwe n'abagore banyu mwirirwa murya imfashanyo z'impfubyi mukarya ibiryo by'abandi Imana izabarasa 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 Davi niwibesha nawe izakurasa ntago nabikora urya ubundi uryigira imwe Imana ikubiciye umunane umunane ntigube gukikugezeho abo bantu mwariye amafaranga y'abahantuzi mukajya amafaranga y'abantu babatumyeho mwabantu umwe ibitangaza ko byose mukorera amaca yose mukoreraho Imana igiye kubarasa kandi bimenyetse Imana igiye kujya ibashira ku karubanda amen
Gihazi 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 bagihazi bagihazi uyu munsi nazanye ijambo rebo gihazi kizwa gihazi ukizwe ukizwe Imana itaraguca ngo ikuvume ngo nuko umugabo aravuga ati sobuja yabagutumye iki ngo ahita yururuka va mu igare rye nk'umuntu ubonye umuntu sebuja atumye ngo akivamo ngo akibyitegereza ngo aramubwira wumve cyacyo kubesha ngo aramubwira ngo databuja ngo ukihava ugize ute ukihava ngo haje abana b'abahanuzi babiri ariko abahanuzi twarahumanuye nuko uri kwivana ariko uzi ko ibintu byose mugiye kuzambya mutubeshera uzarebe n'umuntu wese ushaka kubesha araza akititiza umunsi umwe dore ko abahanuzi basumbye abakirisitu ngo yazivuga amasimu namwe rero mukagenda mumushoreye nk'aho ari nyabingi mugiye gusenga mukirengagiza ko mugiye gusenga za nyirakamana ziwabo na za bikinyamarembo ziwabo mwamara ngo yamvangiriwe ngo kandi yari umukozi w'imana ariko ubundi iyo mana wamenya arayikuye yazanye nyirakanyana yo kwase na nyina ihura na nyirakanyana yo kwasko zirangije zirakirigitana ibintu byose mwe kujya mubisunikira ku bahanuzi ngo birangije ngo nahita bisunikira ku bahanuzi murumva ko nakera kose abahanuzi twabesherwaga muzi warije uyu munsi na gihazi yigeze kutubeshera haje abana babiri b'abahanuzi nta myenda bafite yo gukuranwa none databuja nta n'itarara afite zo kubahahira ibyo kurya none rero arambwiye ngo mbese wamize talanta ebyiri nkazijyana ukamba n'imyenda ebyiri yo gukuranwa ngo ni uko umusirikare akibyumva aravuga ati n'ubundi muri Isirayeli nakuyeho ibitaka kugira ibitaka byawe ijya bikora cyane kugira imana yawe ijya imbaho cyane reka n'aya maturo bari banze nyabahe ubuhanuzi ni ubwa mbere uriya muntu kuko ari musha mu gakino ko gusenga ntiyamenye ko ubuhanuzi ari ubwa mbere ariko shitanda kubwira ngo ubuhanuzi ni ubwa mbere kandi ubuhanuzi butakwihanisha ntabwo ubwo nemera ko ari ubuhanuzi ariko ni gute imana yaje kuvugana nawe ngo nguhaye umugisha waraye ukuyemo inda ni gute imana yaje kuvugana nawe ngo nguhaye amahoro waraye usambanye gute se iyo aguha nkande se ahubwo ko yazika kubwira ngo nkubujije amahoro barabashutse ngo birangije ngo arabimuha amuha n'abagaragu kumva umuhanuzi sha ugize abashitsi ntacyo kubambika afite ntacyo kubagaburira yansengeye ngakira hayiwe Davide we Davide muri imihanda ari umuntu wabwira utumva ngo ubwire mama Rehema bamutereje cyamuna bateje cyamuna basaho ntafite ukabwira uti mama Rehema wari weza bikomeye mpamvu daruka no kuri cano urankagira agiye ntaheruka ntari imeruka iyo ushaka ari kubatuburira kubera daruka kuri cano bamutereje cyamunara bajya baduhana amazu tudafite sha ngo bayatereje ngo yaragwaje umwana wari mu bitaro rero niyo mpamvu mama Rehema mutakimubona none rero umukunzi wanyu yaragiye nabo bakaza bati koko mama Rehema yagize ute yarabuze gihazi we gihazi uza urajya he gihazi urajya ndifuza ko n'abantu zaba iyobokamana byaba bashika amativi byaba zaburinshi byaba barakative ndifuza ko iki kiganiro bagikurikirana ndabyifuza imana ibatere mwese kugikurikirana amen ngo birangije amuha abagaragu amaze kumuha abagaragu abagaragu barikoreye ngo bikoreye mutipe ahindura inzira bagaragu n'ubundi ntibabe bazi bari kubajyana inzira yajyaga kwa sebuja yariyi ahita abanyuza ibumoso arababwira ati gahunda ni uguca ibumoso ngo bakigera ku musozi wiwe abwira umugore n'abana ati mubature vuba vuba ngo batura vuba vuba byinjiza mu nzu ngo bamaze kubyinjiza mu nzu ngo arabasezerera ngo amaze kubasezerera ngo aragenda n'ubundi asubira imbere ya sebuja ngo ageze imbere ya sebuja ngasanga sebuja imana yamugeze hari amakuru imana yaduhaye ni ukuri kw'imana n'upfa uzamenye ko upfuye ari wowe wizize ngo ni uko akigerayo Elisa aramureba ngo aramubwira ati giha watorongeye gihaza ati ni umutima wanjye ko narindi hano Elisa ati wari uri hano ati ni umutima wanjye nje narindi hano n'amaguru yose nta hantu nigeze nje Elisa tumva nkubwira ikimbwiye irambwiye ngo guhera ku mwana wawe ukageza ku mugore wawe irambwiye ngo muravumwe uzi ko hari igihe dusenga tugasengera n'abantu imana yaciye uzi ko hari igihe uririmbana ukaririmbana n'umuntu imana yaciye
ngo Gihazi ajyanira umuvumo abana be buri umwuzukuru wavutse kwa Gihazi yaravumwe niyo mpamvu hari abantu benshi duhura batazi ibintu barwana na ibyo byaturutse umuntu agasanga nyina yatanye n'abagabo babiri we bikababwikube kandi yaje imbere y'Imana akaje imbere y'Imana we yishakira visa ashaka indege ntamenya ko yari yo ndwara kwe kujana imbere y'Imana nikuvuga ngo bagihaza ubundi bazi imbere y'Imana bashaka amasezerano yego ariko umuntu utari gihaze azi imbere y'Imana aje gukira nuzi imbere y'Imana uje gukira utaje gushaka amasezerano Imana izagukiza impamvu abantu muri kuzurungutana mukaba muri kurwana nizo karande abantu benshi barampamagaye barambwira ngo ku kiganiro nakoze ngo niye mpamvu ngo nimbabwira umuti wa karande ndavuga nje rero ntago mvura ntago nzivura ariko umuti nzawubaha mu kiganiro nzatanga umuti wa karande n'uyu nguyu iyo uzi ko hari amayira yigeze kubiwanya afunze atari meza nanga se ku muryango wawe iwanyu barigeze kuba nka Gihazi Imana ikabavuma Imana ikabaca iwanyu bakaba barakoze ibintu byo kwandwa no guterekera aho ngaho icyo ukora ntaguza mu masengesho kubera ubuhanuzi uza mu masengesho kubera umubabaro w'icyaha cyaswa Gihazi iyo umaze gukurwa icyaha cyaswa Gihazi na karande ya Gihazi kuvaho abantu rero baje gushaka amasezerano ndetse bahura n'abantu banabasezeranya birangije batwara amasezerano ariko bagifite uburwayi bwo kwasende Gihazi iyo wahagurukanye umuvumo wo kwaswa Gihazi ukawushiramo amasezerano ni ukuvuga ngo icyo bikoze iyo ndege uzayurira ariko nugera uzatana na batandatu kuko umuvumo wo kwaswa Gihazi na nyoko nyira Gihazi uracyakugendaho ni nayo mpamvu abantu benshi mu kirwana n'ibintu runaka mwaje gusenga ariko ntimwaza ngo muzane nyabingizi wanyu za nyirabunyana n'ibindi murazigumana za rutindanye zimurazigumana ziwanyu rwa mwuka wo kwiyahura iwanyu ntabwo yigeze uza ngo uvuge ngo munsengere nk'urwo mwuka wo kwiyahura ahuko waje uri kubwira Imana uti Imana nshaka amasezerano nzi kuri Imana itanga imodoka niko bambwe na runaka giyeho baramubwira ngo imuhaye imodoka ubundi abantu benshi abantu bo kwa Gihazi bishwe n'abantu mu gifite zikarande mwishwe no guhagurukana umwuka w'abandi babatungiye ngo kwa ntuza hari amasezerano kwa ntuza ya nagiye rambwa shanga impaye umugabo none yamumpa niwe wanambwiye bya bindi niwe wabivuze byo kwa kana niwe banje gutekereza ku mwuka wa swa Gihazi na nyoko nyira Gihazi kuki kuriho banze utere intambwe uvuga uti nahagurukanye umwuka wa kwa data Gihazi Data yabesha Imana abesha n'abahanuzi birangije Imana iramuca Imana iramuvuma ndangije ibyo byose ndabihagurukana Data Imana ikimara kumuca yagiye muri ibi n'ibi Data yashatse abagore batandatu uyu munsi cyatse umugabo wa kane ibyo bibare Data n'ibi yakoze nanjye biri kunkurikira umuntu yambaje ngo none niye mpamvu natwe wakoze ibimana ibi bintu bidufata naje kubasubiza ngiye ibyo mwambaje byose impamvu ibi bintu bibafata mwembwe muhagurukira mu mwuka w'amasezerano ubundi hari ishuri murenga mugakora ikintu bise gusota umuntu wese akoze ikintu cyo gusota yasubiye inyuma asubira aho yatangiriye asota kugira ibi bintu bishire no kugira ukiri umwuka ongera ugaruka aho wahereye usota ubanze umenye ngo mbese umuvumo wa data yego na mama namaze gutandukana nawo none ni iyihe mpamvu usenga gukagukurikirana nuko we waraje uhita wishyira mu rwego rwa gihanuzi kandi utarakira yego muzarebe hari abagore baje hariya mu mihanda agatangira kigana indimi ati baravuga ngo shakara baba azigana ati npk ire ifuye baruganda imana imbwiye urumva nawe akagira ute akazi akabyigana da rero hari n'umuntu uza muri icyo kinyenga atarakurwaho ziriya mbaraga yego yaza muri icyo kinyenga yagiramo n'agahita atangira ati hini peka
iramanutse imena amatasa amadongo garamanutse irambwe ngo iguhaye umugisha nabo ati nabyumvisemo kandi iyo winjiranye mu bintu by'amasengesho ikarande ugahura n'umuntu n'ubundi asobanura nakirwa ibyozo karande ugira ya majwi ya karande araza akakongura no mwiteraniro kugira ngo wavuganye n'Imana kandi ari wa mwuka wa karande uri kugira ngo ubeho ibimenyetso byo kujijisha na ukaba muri urugo rujeje ukumva kuko uvugana n'Imana kandi nta mana muvugana ndabasubije rero Amen. Hallelujah. Amen. Ariko mwibuke kuko Imana itanegurizwe izuri. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Gihazi yabibye umuvumiwe kubera gukunda ibiguzi. Ibiki? Ibiguzi. Ibiguzi. Bahanuzi. Mureka tureka gukunda ibiguzi. Ibiguzi bizashira. Bakristo hari igihe kitari ikibitambo, hari n'igihe kibitambo. Bahanuzi hari igihe cy'ituro n'igihe kitari ikituro. Byumve neza siko bimeze naga igihe cyose gihora ari ikituro kuko gihoza ari ikituro ubwo mwarashinze business no muzi ko n'umuntu ucuruza muri kariyeri abona umukiriya akamubwira ati shu sheri akamutereta naga igihe cyose gihora ari cy'amaturo hari n'igihe kiba ari cyo gutereta imana kuri twe hari n'igihe kiba ari cyo kugira ngo tubure ibyo tubura kugira ngo dushime imana kuko nibyo imana iri kubona birayinezeza amen Amen. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Niba warabibye ibigori, niba warabibye ibyo kwa gihazi nibyo uzasarura. Shuti yanjye, ni hehe ubibira? Ni hehe ubibira? Mbese warirukanse, wirukanka inyuma y'uwarukize. Ariko ngo Hamani buri yari yakoze akantu. Uziko abantu muri no misi Hamani barusha ubwenge. Iyo abantu murusha ubwenge na Hamani ndabakomeje. Ngo Hamani yakoze akantu ngo arabuze ataha ahantu nkiriye. Ahantu nkiriye icyo ngiye gukora ndatwara ubutaka bwaho icyo nkwiye gukora ndatwara imana yaho ngo akavuga ati nzababamo ariko namwe ntago nzaba ndi kumwe namwe buriya Hamani yagize agakiza karimo uburyarya dore biravuze iki mugira ubwenge nk'ubwo inzoka ariko ntimuryane none kujya tubwe ngo tugire ubwenge nk'ubwo inzoka ariko ntiturjyane hari Hamani yatwaye ibitaka iyagenda akabigaragaza mu gihugu cye bashoboraga no kumwica ariko ngo yarabutwaye ubutaka aragenda arahisha aragenda ashira hariya akagera avuga tubunge ndi muri Isirayeli ntago ndi hano nubwo ndi kumwe namwe mubimenye ndi muri Isirayeli ntandukanye namwe twembwe ikintu kitwica Imana idukura ahantu tukahaguruka tudatwaye ubutaka bwaho mbese ntitujya dutwara Imana y'abantu badusengeye ngo ugende niba ari Jidita gusengeye uvuga uti Jidita ibi bintu arabyanga Jidita yanga itabi Jidita yanga ubusinzi Jidita yanga ubusambanyi Jidita yanga umuntu uheta Jidita ibintu arabyanga ngo ugende basi wenda ugerageze uvuga uti muri bitanu yanga kangerageze kimwe twe abantu impamvu tuvunika n'impamvu abantu birirwa bavuga ngo abahanuzi ntabwo abahanuzi aribo bafite ikibazo ahubwo namwe mufite ikibazo gikomeye ni gute mudatwara Imana ariko yacu niba uba n'Imana y'uwo muntu iri siri kuki utayitwara ukayimurekera twara iby'agaciro Hamani yatwaye iby'agaciro bene data mutwara iby'agaciro niba ibitaka ari byo by'agaciro bitware niba igitengere cyo cy'agaciro bitware niba umwitara niwo gaciro ugira ute ubutware utware iby'agaciro mu rugendo rwawe urimo Imana yamuhore itugirire neza kandi Imana iduhane umugisha nshuti yanjye rero hari abantu bahuye na Gihazi Gihazi arababesha ariko bene data ndashaka kubwira abantu mwahuye na Gihazi ngo nimukomere mukomere hari Imana yavuganye namwe hari abantu bahuye na Gihazi Gihazi araje aramubwira ati Imana ikuntumyeho irambwiye ngo kandi kugira ibi bintu bikire zana izo talante ebyiri kugira ibintu bikire ngurira akabanza hariya Nyamirambo kugira ibi bintu bikire ngurira akabanza Cucukiro kugira ibi bintu bikire ngurira akazi Musanze kugira ibi bintu bikire ishurira abana banjye batatu Menerivari abantu mwawe na ba Gihazi n'ubundi ba Gihazi mukabona babakurikiranye Imana ntago ariyo yari itumye Gihazi ahuko Gihazi yari inkurikizi Imana yamuhori bagirire neza kandi abantu bahuye na Gihazi Imana ibahuze na Elisa Elisa babwirira Imana ibikomere mwatewe na Gihazi bishyire
Chute yanje hari abantu bihuriye na Gihaza. Uzu guhura na Gihaza David, ugiye gusenga Gihaza umwihaniye ubusambanyi ararangije nawe aragutereza. Nawe aragutereza nka gusambanya. Abantu mwawe na Gihaza ndabakomeje. Umuntu arajaje kugusengera mu rugo rwawe kumba ari kuviza umugabo wanyu. Abantu mwawe na ba Gihaza bavijije abagabo banyu uyu munsi bakaba bateye ku ruhakane mwihangane Yesu azaza harandi mahirwe yo guhura na Elisa. Kandi nuhura na Elisa ibyo Gihaza yashimuse nta mumaro bizamumarira kandi Gihaza azahora ari inzerereza. Abantu bahuye na Gihaza David, abantu bahuye na Gihaza muri no mizi ni gusengera abantu bahuye na Gihaza. Mani bagirire neza. Hari abantu bahuye na ba Gihaza, muhura na ba Gihaza bitwa abashumba ariko birangije bahindukiye aravuga ati uri mwiza usa neza. Ihangane nubwo wahuye na Gihaza ariko Elisa aracyariho. Elisa ntago yapfuye kandi Elisa aracyari mu murongo w'Imana. Eta sefone mando, uyu munsi naje kubwira abantu ngo icyo umuntu abiba ni cyo azasarura. Niba warabibye neza, niba warabibye imbuto uzasarura, ariko Gihaza Imana yamaze kumuca. Amen. Hate tofa dore benesta. Nikubwira abantu ngo Gihaza Imana yambwiye ko Gihaza yamaze kumuca. Kandi Gihaza, yewe Gihaza Imana yagucanye n'abana bawe. Yewe Gihaza Imana yagucanye n'umugore wawe. Ako mwagiye musengera aba bantu. Hakuzi ko hari abantu. Hari igihe tugira abagabo bakajya kwiba tukagira ngo baduhahiyesha. Hari igihe abagore tuja kwiba abagabo bacu bakagira ngo twabahahi. Tukaba ba Gihaza reforme de star. Hari abantu bari kurwana n'umwuka wa Gihaza. Umugabo akaba yaragiye agashimuta ibintu. Umugabo akaba yaragiye akababaza umuntu ari kubesha ngo ari kumusengera. Yamara akamuhemukira. Ukaba uri kurwana n'umwuka wa Gihaza. Bumva eta si fenome. Nawe uri kurwana n'umwuka wa Gihaza. Ndi kukubwira ngo ihangane. Tesove nema destara destama indotrere ke ela feni harabagabo bari kurwana n'umwuka wa Gihaza wazanywe n'aba bagore banyu tukavuga ngo twagiye gusenga Imana ariko twamara tukaba dufite izindi kata turi gukata. Ese fomeneta yemwe bantu bahuye n'umwuka wa Gihaza ndabingingiye Imana yo mwijuru ibatabare kuko Elisa aracyahari kandi Elisa aracyari umuhanuzi kandi Elisa nta bindi biguza akeneye. Icyo akeneye ni uko abantu b'Imana bakira ubundi reka nkubwire David buriya niba hari ituro ntemera sindi umuhanuzi. Ituro ntemera ni ituro nshobora kuba ndi kugusengera nkasanga waryitwaje mu ishakoshi. Iyo turo ntago ndyemera. Ira turu umuntu aba yaje guteza umutego. Ko nakantu mehemene yabahanuza. Riri yaturo ubwo uwo muntu utahanuye ntago yari guha. Ibyo bihwanye ndabihuza nko kujya mu rugo rw'umuntu ugiye kumusengera ukarya mbere. Buri uriya muntu ashobora kukubwira ati nutambwira ibyo nshaka urandihira ibiryo wariye. Agaba gukubisa. Fagitire reforme de stala benemo. Kakubwira ati rero ubwo utabimbwiye iri destiny de vonevosta ituro rya mbere rikoraga ibara umuntu akaguhatike akaguhatike restefo enema nugenda ashobora kuzaguheza i Kigali ati ntago wabwiye ibyo nari nshaka. Ete poste la fene dosta wabanza ukora icyakujyanye n'umara kugikora ubona ubwatira ibyo biryo niba abana bikwemereye kubirya. Impamvu abantu babaye ba Gihaza dusigaye turya mbere y'akazi. Ako ubundi warya mbere y'akazi mbese abantu baba bashaka ngo babanze nabo batura yishimwe mu materano gusoza ajya tukugiza cya 10 nawe mutima ukunze ayobwa niyo mutura nyuma. Ariko buriya abahanuzi uzitondera umuntu waguteza ituro uzitondera umuntu waguteza ibiryo buri umuntu ugutegeye kunda aba yagushoboye uzitondera umuntu ukubwira ngo tega kamoto ngo ntuye kimusagara ngo nyine ngo ubwo ngurangeraho ngo ako kamoto nkishure. Uzitonde sha uzitonde nutabivuga nutabivuga neza uko abishaka ashobora kuzakuraza nyabugogo. Muntu yiyaze kunsetsa ngo yaje Musanze umuntu yamwoherereje ati kimuzana arangije ageze Musanze ngo birangije ngo barasenga bamaze gusenga ngamurebeyemo asanga ni ikigugu mu byaha nk'ibya byaba Gihaza amubwira ati rero umva ko Imana imbwiye kimbwiye kiraguca kimbwiye kusigaje agahegati kikwihanganiye wagawe ngarakire ati ikintu natumiye n'amafaranga yanjye ntikingirire n'ibanga mbe naka kageni ngo birangire umuntu yaravuye Musanze kagera Nyabugogo akajya igitaramo birangire umuntu ati none ko ngiye ngo none wagenda wagenda
Ni cyaje tumutagenda. Kutayimbwira ibyo nari nshaka. Rero dufite abantu rimwe na rimwe baba bazi ngo turababwira ngo ibyo bashaka. Nyesu tiyanje ntago nzakubwira ibyo ushaka. Ntago wanyishuriye tike sindari wawe. Ntago nambara wanyambitse. Ntago bana banje biga kuri menerevari yawe ndagukomeje. Nzakubwira ibyo Imana yantumye. Ndi kukubwira ngo yewe gihazi nutihana. Nutihana. Biraguhindukanye. Yewe gihazi. Nutihana. Iherezo ryawe riraje. Yewe gihazi nutihana gereza iragutegereje. Gihazi nutihana gereza iragutegereje. Kamureke mbabwire pe. Nabwo abantu ngo nuzira ukuri kw'Imana uzakuzira Imana izakurengera. Ariko mureke mbabwire. Hari abantu bagiye kuzira ibibi byabo. Imana ikabashira ku karubanda. Ara abantu bagiye kuzira ibibi byabo ukirirwa ugambanira mwene so nguvuga nabi mwene nyoko ngubeshera mwene so ibyo byose Imana ije kubireba yewe gihazi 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 wirirwa ubesha gihazi wirirwa uzimura gihazi wirirwa ugambana gihazi wirirwa harabika bene so Imana yo mwijuru ije gucungana na gihazi kandi gihazi Imana yamuciye amen Imana amahori bagirire neza. Naje umunsi nje gusubiza ibibazo abantu bambajije byo kuri karande. Ndumva nabahaye ibisubizo undu uzabishaka zatega katisha ziwanje. Ndumva igisubizo nakibahaye kihutirwa. Ikindi naje umunsi nje kubwira abantu bameze nka gihazi babesha Imana bakabesha nabahanuzi. David abantu babesha Imana nukuri bakabesha nabahanuzi. Kanze ngumbwira uburyo abantu babesha Imana bakabesha nabahanuzi. Nigeze gusengera umuntu. Umusengera arambwira ngo busingo ndi hano busambanye ngo simaze amezi atandatu ntabukora urumva David ngo none se simaze amezi atandatu ntabikora ngo none se ngubwo ibintu amaze amezi atandatu nakora ngubwo ngubwo ngibyo nabyo ngo nabyaturawe icyaha kitatuwe gihora ari igisore muri nyiracyo kikamunga ubugingo kikamungwa n'umubiri itegeko nuko watura icyaha na muntu waturi cyane n'umuntu bagikoranye kuba wibanye na David ngo David ngo nansabire imbabazi ngo kuko ari umutumishi ngo nanje ngo musabire imbabazi ubwo se ni gute umunyabyaha yasabira undi imbabazi mwana akoranye byaha ubwo rero abantu nkamwe n'abantu bamamagaye muteye uko ako namwe ndakabasubije nago umunyabyaha yasabira undi umunyabyaha imbabazi nago aba wajyanye n'umuntu kwiba ngo umubwire ngo twihane rero ngo twembe tuvuye kwiba ngo nsabire imbabazi ngo nanjye ngusabire iki imbabazi aho ngaho mwese muri kororera icyaha muri mwe kandi n'ubundi muratemba mugira ute mugisubiramo Imana y'amahoro ibagirire neza abantu tumenye kubana n'Imana tumenye uburyo bwo gusenga mu buryo bwose Imana ibane namwe ariko tugarukiraho tugeze amen Mamahe turagushimiye cyane ku jambo ry'Imana yego nanjye najyaga nibaza ibintu kweka abantu baduhanurira rimwe nkabaza Tesero ashobora kuba wapfa amasezerano wadasohoye bamwe bakansubiza ati yego nibyo ati si ni gute tuzarondura abahanuzi bazima n'abatari bazima ati zabamenyera ku muto abandi ati tuzamenya ute kumuhanuzi uguhanura yavuganye n'Imana bakansubiza ati icyo usabwa ni ukwizera ariko tumaze kumenyana ko n'abagihazi bariho kose icyo namaze kumenya cyo ni ukwizera ukwizera ukarema bitagaragara ukabigira ibigaragara kandi ngo kwizera kurarema buryo umuntu kubwira n'ijambo ryiza nka bagufashije kwiye kurema rero turagushimiye cyane kuba tubwiye kuri gihazi rero tudatinze cyane reka nkusabe kugira ngo n'abantu babasha kugukurikira cyangwa babishimije ijambo ry'Imana watugejejeho ndi kubasabira ndetse natwe Aneva kora ndarikundeyo. Ndetse natwe dukeneye gufata izindi nama cyangwa se abantu dukurikira bakeneye gufata izindi nama ashaka kubaza inbox ube nimero yawe nurangiza usoreze n'isengesho. Yesu nashimwe. Nimero yanjye ni 078 97 15 61 iba no kuri WhatsApp. Yego. Ni nayo nkoresha keshi. Amen. Imana ibaho umugisha rero reka dusenga n'Imana. Ubwo nyine naho ubutaha. Naho ubutaha. Nakagaruka. Ubwo rero Imana ibaho umugisha
kandi bashoboze kumenya aho dukwiriye guhagarara muri ibi bihe bigoye. Kadusenga Imana Data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, turagushimye, tumenye gukiza kwari ukwawe wenyine, kandi umuntu wese umuhe gusobanukirwa, umuhe kumenya, ndetse agire n'ibyo amenyesha abandi. Ngo wabwiye umurinzi ngo yewe murinzi we, ngo mbese ngo ijoro rigeze rihehe, ayiwe birashoboka ko umurinzi asinziye, umurinzi akanguke yumva icyo uvugana nawe. Etita la force sta la bini o de tra la foneza ele chafe do beneda. Uri Kristo, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwizigirwa, nawe akwiringiye ngo akorwe n'isoni. Uduhe kumenya imbuto tubiba, uturinde kubiba ibipfu. Kayini ngo yigeze kubiba ibipfu, ngo ndetse abijyana imbere y'Imana, ngo birangije ngo abigicamuke n'inzererezi, ngo enefobre sta uturinde umwuka nkwa Kayini, bantu bakureho umwuka wa Kayini, bantu barinde kubiba ibipfu, bantu barinde gutanga ibipfu, bantu barinde gutera ibipfu, kuko umuntu ateye ibiboze nta kintu yasarura. Maraga z'ijuru zimenyesha abantu, zikundisha abantu iby'agakiza, ibyo gukiranuka. Dukureho umwuka wa Gihazi, birashoboka ko waturutse ku babyeyi bacu, birashoboka ko waturutse kuri ba mama, birashoboka ko waturutse kuri ba data, ariko Kristo turasenze twinginga ngo umwuka wa Gihazi ukure ku buzima bw'abakwinginga bw'abagushaka. Biblia aramwe nk'umuntu ushaka n'umwete azakubona. Nahumu we bivuze neza, aravuga ngo icyo bikoze mu gice cya gatatu mu murongo wa 14 ngo mwivomere amazi azabatunga, ngo mu gihe cyo kugotwa, aravuga ngo muvoma amazi ahagije. Birashoboka ko umuntu abazi ngo kugotwa ni intambara, ariko umuntu wese ku giti cye ashobora no kugotwa, ashobora kugotwa. Uradushishikariza gusenga amazi azadutunga, tugasenga amasengesho azadutunga, tukavoma amazi azadutunga, kuko hari igihe kujya ku misozi, kujya mu mavumo, kujya he bitazaba byeme. Nabwiye abantu ngo icyo corona yakoze yazanyaga karanze, isiga gashiririje, icyama abantu tukavoma amazi, kugira ngo agakaranze nikaza tuzamenye ko azakurikiraho n'agashiririje. Uha ababyeyi kuvoma, bakobwa ubahe kuvoma, abagabo ubahe kuvoma, abasore ubahe kuvoma, umuntu wese yivomera amazi azamutunga mu bihe bije. Urakoze mukunzi, ngaho duhe imbaraga zo kugutegereza, duhe imbaraga zo kubana nawe, ndetse duhinda umushyitsi kandi dutinya mu bihe byacu byose byo gusenga. Urakoze Kristo, nagushimye ko ibyo tukwingingira ubideho ubuntu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.